Ikoranabuhanga. Muri JP Technology Computer Limited tugufitiye mudasobwa za laptop ndetse na desktop, yaba ishya ndetse n'iza occasion, kandi ku mafaranga make cyane. Tugufitiye hard disk, yaba iza laptop ndetse na desktop, mu ngano iyo ari yo yose waba wifuza, guhera kuri terabyte 2 kugeza kuri terabyte 16, aho uba ufite ububiko butazigera bwuzura. Accessoires za computer nazo zirahari, nko kuri mwe mukeneye screen, ama keyboard, ama mouse. Aya basi, twitangirira agafilime kacu, agafilime karimo abasirikare aho bari bari kurwana. Twasozereje aho bari bari kurwana n'ibyihebe byabahashije. None uno munsi tugiye gutangira agafilime kacu gakubita kamena kahimbura. Agafilime kacu kagiye gutangira, nta channel yindi biberaho usibye MN News. Ushaka filime zisobanuye, magicien wanyu, umusobanuzi wanyu karahabutaka, ndahibereye. Mukore subscribe mubone video zindi nyinshi ku iyi channel yacu. Mwibutsa ko agafilime kacu gasohoka buri kuwa kangahe, abafana banjye? Ubukurikiyeho noneho ndibuze kubabwira amakuru mashya ari kuvuga kuri Titanic. Ciao ciao, mugukurikirane filime, muyikurikirane kabisa, nibyo, mukurikirane murebe udufilime dukubita kandi turimo isasu. Yeah, twikomereza hano. Cya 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 cya, aha niho twari tugeze. Ari kuvuga ati: "Muryamire amajanja, imbere dushobora gusanga umwanzi yatubase." Ati: "Muryamire amajanja, niko mbabwiye, ndi kapiteni wanyu, muryamire amajanja." Bravo team, bravo ha namwe mwese muranyumva. Fago Eagle, muri kunyumva? Bravo tu, muri kunyumva? Eagle, muri kunyumva? Yego, turakumva fane. Sasa no tafunga idirishya kugira ngo hatagira n'ubasikaninga. Kuriya nyine reka nzabasobanurira byinshi. Kuriya hari hakinguye idirishya, aba arimo aragira ngo abone interineti, inuza network, naho adakinguye idirishya ntacyo yabona. Aya, twikomereza agafilime kacu. Abatabizi muzanyagere mbasobanurire. Nkomeza gusuhuza abantu bose bo muri Rukoma, aba DJs, abantu bose bakora ibyerekeranye na filime. Mugure filime, filime ni ubuntu. Gute umbwira ko amafaranga wabuze filime kandi filime nzibaha ku buntu? Sasa hano barakwereka yari ari mu kirere ari gutwara. Ati: "Bravo team, Eagle, muri kunyumva? Eagle, turakumva, turakumva fande." Eagle niwe muvugana kipe. "Bravo tu, turakumva rwose. Rero tugiye kugera imbere. Bravo team, mubane, tugeze imbere." Sasa barakwereka ati: "Tugiye guturitsa aka kagwa." He, bavanyeyo za ndege ziri ku izi ndege ku rugamba n'imbaya. "Tugiye kuhaturitsa afande, muri kutwumva ku cyicaro?" Sasa hano bari gupanga kuhaturitsa akamodoka ka UN karimo karacaho, bari kukareba tano wa tano. Sasa barakwereka izi ni ingabo z'Abanyakoreya ahari. Ngira ngo uyu nguyu arimo arakanika imodoka, biri kwanga. Ari gukanika imodoka, ari kubona bidakunda, areba ku isaha api. Oh, ngiye filime nazibanzaniye ni ukujya ndazikora. Bravo tu, muri kunyumva? N'abakiriya banjye, muri kunyumva? Twikorere filime nta kibazo, nta riwasi. Sasa hano barakwereka wa wundi wari ufite target, ari nawe yafashe target, n'undi aza anafata target. Hano hagiye kuba bati bag live mu ipuse. Aba baginga tugomba kubica, niwo mwanzuro, umwanzuro w'abasirikare buriya ubukaza. Sasa ibya mbere byaciye, ibya kabiri bicaho, barabireba ni ibyihebe bya mbere. Dore ngiyo ni imodoka, bafite igitwa, bafite icyitwa intwaro. Niba bagarutse kubataka, niba bagarutse gukora iki, niba bari kugenda, katurebe. Mama we, dore ngaho bava. Uyu muntu bari kubona baramushobora na buriya bubunda. Umujyama afite urubunda runini ni ukurasa. Dore harimo na bamwe bafite ibibunda bimeze nk'ibiriho ibintu ibipapayi. Uyu nguyu wari uri kuri modoka yarakabonye agatsinga, aragafatanya, amenya ibyo byaburaga. Sasa bagiye kugenda, umwanzi bagiye kumutoroka. Uriya baravuga ngo nubona ku rugamba rwanze uziruka uhunge, ariko aba bo banze guhunga, ngo ntabwo babyemera. Sasa batangiye kubacucuma, dore urusasu, dore urusasu, ati ndapfuye. Dore uyu nguyu ari gufatanya ubutsinga vuba vuba, atagira vuba biramukwamana. Sasa nabo barabataka, barabarasa, barabacucuma, kupa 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 kupa. Umva umwoto mu gisagara. Fande yarebye ibibaye arikanga. Sasa wa wundi uri mu ndege nawe arimo aragenda areba aho bagenzi be bari, areba gatanu gatanu, ati ibintu bimeze bite? Abarebera pembeni mu ndege. Sasa hano nabo bari kubarundaho umuriro. Uyu nguyu abonye ko imodoka bigiye gukunda, aravuga ati mugire vuba, tugiye kugenda, muparamire, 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 muparamire. Turaje, over, turaje, turaje, turaje. Scrollinga mbanze co, scrollinga mbanze co. Uyu nguyu ashyira mu ruma urubunda neza. Uru nguru ubundi barwita machine gun. Umusirikare wacu yinjiye mu ndege. Iki ngiki, uyu musirikare wacu wundi asigara arwana n'ibi bigingo. Uwa mbere aramuha, uwa kabiri aramuha, uwa gatatu aramuha, uwa gatanu aramuha, yurira mu modoka. Dore uyu nguyu aracyarwana n'ibi bigabo, sinzi ko biramusiga amahoro. Ati muze tujye, tugire sha inyana z'imbwa z'abasirikare ntiziducike. Ziducitse gute? Amakosi yose twakoze, umusirikare, amakosi yose nakoze, amakosi yose nakoze, wowe wikebuka uri kumenyera, ntabwo byashoboka. Ikirahure barakimena dododo. Gahunda iriho ni the battle kopa. Sasa rimwe rijyana n'umuntu, sasa barakwereka. Nanjye ndimo ndibaza ati wa wundi wari uri mu ndege hejuru ari hehe? Ya ndege iri hehe? Uyu nguyu yahise akata arenga umuhanda, kuko ndabona bari bagiye guhura. Uyu nguyu akata imodoka, ibindi nabyo bimuri inyuma. Dore indege yariyiziye. Turavuga abafana banjye mukoma amashyi, kuko ubu ngubu icyo tureba cyarangiye. Ndabona rekuza urufaya rw'amasasu hano ngaho, urapfa ugapfa ukaba gafu. Ndakeka icyo nabashishikariza ni ugukora subscribe. Aka kari agace ka gatatu turi kureba. Cawu cawu, mukore subscribe. Hano yarabaturikije, nzaza tureba uburyo ibi byebe byapfuye. Uyu nguyu yahise atanga like, namwe mukomeze mumpe like na subscribe, mukomeze kunkurikira kuri channel yanjye. Cawu cawu, mukore subscribe. Naho muri part 4, iyi part 3 ni uku nguku igenze. Cawu cawu.